ese uranshimira kangahe? Umutima ugira ni gold, ni zahabu pe, kandi uzabikomeze. Ntabwo nari nzi yuko abantu nkamwe mu kibaho twahuye, okay, just like that, ariko nkeka yuko buri kintu cyose kibaho kubw'impamvu. Okay, hari ubuzima usanzwe ubamo, yego nshobora kutagufasha kinini gishoboka, ariko ikizashoboka icyo ari cyo cyose igihe tukiri inshuti nzagikora. Ekiraho ntaribi. Ukeka se ko ibintu birenze? Ntabwo birenze mani. Fresh, tuzasubire rero. Sibyo? There's a code, a sequence of hearts between BODA BODA. Kudafunga. Sawa merci kandi akazi keza. Usuze mene n'abana niba warabyaye ntabyo nzi. Abana bangahe ubundi? Nawe kanuma. Ukuntu usumeze nkaho ufite abana 10. Sawa akazi keza. Sawa merci yasho. Sister, maze bite? Meze bite? Ni sawa. Meze neza. Sona nzi ko turiwe hano. None iriwe mu cyumba niryamiye ndobokare. Sikusigarirwa mu rugo umuntu ntanabimenye. No, it's okay, but yuko namukaya nyuma ya saa sita handi bujye. So I'm happy now. Meze neza. Yeah. Hanyuma byagenze bite se musaza wanjye we? Ese undi ko meje nakubwiye ngo uze nkubwire ntiwaza ngo umve nicyo nagushakiraga. Mbwire ntitwirirwa nta mu nzu. Nturi mu cyumba ndi mu kindi. Kose ntiwasa ngo wumve nicyo umuvandimwe akubwira. Tuba turi mu nzu imwe. Ntabwo wageze ndeye mu cyumba umbwire. Okay, it's okay, nta kibazo. Bro kumona akamwenyu atari gusara kumona wishimye noneho neza bite. None se suzi yuko ubundi ubusanzwe nikundira nyine ubuzima burimo ibyishimo nta kababaro mba nshaka. Rero ubu ngubu busha nakubeshye bitandukanye n'iminsi nari mazemo y'agahinda n'umubabaro. Ngaho subwiye uvuze gutyo ubushaka gusobanura. Nyindi kukumva bro rese wajya uvuge ngo iki. Okay. Ndi kukumva. Kundi nkoro kubi. Abize nawe. Yeah. Arakana k'agakobwa kamaze iminsi kanshimisha. Kagira inkuru. Kagira telefone hasi. Nakana gafite discipline. Kumva umuntu tayari mu rukundo. Nyine nanone. Oya, ntabwo nigeze mvuga iby'urukundo. Gusa nyine nsigaye mba numva nagahora iruhande kuko niko gatuma nibagirwa ibibazo byose nkagaruka muri mode. Ati buretse. Ako gakobwa niko gatuma garuka mu rukundo. No, muri mode nyine. Okay, muri mode. Y'ibyishimo. Ikindi kandi uziko nsigaye mara umunsi tutabonanye nkumva n'ikibazo.
uyu mugoroba mana yanjye sha mugoroba none wa danje ni w'abagore gusa nabo bindaye natwaye ari hepfo cyangwa papa twavuganye 800 mani cyangwa ngo 500 kubera namuriye ibyo zose umukobwa umuca kuri telefone nanjye niruke ko nkuzi se nawe uri bandi wamuretse gutya uraheza mani ntabwo yaheza ko nyine nahejeje kubera yuko ugenda amafaranga bise warigize ariko usigaye uri indaya nyuma y'uko ukora motari usigaye unigurisha icyumweru utaza mu kazi ariko nyine ntabwo uzi ibintu byambaye ni ibi bosa nyake moto bosa nyake moto nanjye ngende ndware urabona ko no moto yanjye sabe ko ari abantu babise bayifataho nitwe sitwara turi babiri noneho cya kigabo kiri nacyo kida kirayihebana cyagumana niyo nakubwira niyo namubwira habe n'umuntu wanse ariko nawe nagwa mugiye ko wakize ariko nanone yari kumuhamagara telefone ese iriho ubu ndi gushaka amafaranga iyanze yamutishyuwe aratandaburiza uravuga nari kumukubita nk'ikintu mu mutwe none se basi ubwo ngubwo yagucitse gutyo gusa atancika nawe nzi shabyihoreye reka namubwire ni bya bindi n'ubundi nta gishya waho iki cyumweru cyose warahombye kadete ntacyo yahombye nyine warahombye kade ntiyahombye yahombye noneho hano bakiriya n'ubundi barabuze ibisanzwe umukiriya umwe ninkubwira ngo yumwe iyaje agasanga kadeta adahari ngubwo kambe nitahiye ngubwo nzagaruka nguki w'umusore none w'amaso ugira amagambo utajya uvuga ibintu bikureba oya kadereka ntabwo yari ahari bireke reka tumimubwira bimenye bijyungungukire ibaza umuntu yaraje kandi ngo ni umudiaspora yaraje none ntuzi cya gitipe kimeze gutya giterura dukorana hano mani ndamuzi yaraje ahita amubwira ngo mu mujyi nangahe ngo ni 10,000 ibaze kadeta arangije aravuga ngo ni 700 aramugabanyiriza 700 kuva hano ukagera mu mujyi ubu ntuzakira nese kamubwire umugenzi ni nkundi uramuca ibihumbi ibihumbi 10 se gute ariko ese bitwaye iki muri iyo minota niho bari bamaze kunserereza ngo mfata ngo amafaranga ngo makeya ngo mbabuza abakiriya ngo ngira gute umuntu bamuciye 10,000 nkaho yakamuciye 2,000 byibura amuciye 700 ijana rimwe 200 300 400 500 600 atari mu mujyi bagendera ngahe ugenda udiaspora magarirwa abandi 700 ese uko turi twari diaspora none se yarashatse kuyaguhereza kucyo wagabanyije 10 ubuze kucyo winjire mugenzi wawe oya sha nanjye se cyane uwo mukobwa nako gakobwa ariko uri kumpindura agakobwa umukobwa ni ikibwo hagati muri cyo no kugafeka cyangwa nakana keza no kukanshushanyiza kugira ngo umve neza gafite pure heart umutima ukeye pe utavangiye aka kanya koko usuye mu rukundo ibintu byeje bundi akanya nta na kwezi kurashira ngo wakwihanganye koko ako se ko navuze ko kanshimisha nize mvuga ibintu bya relationship erega ndi umuntu mukorega nubwo ubona ndi umwana yewe gusa nakubeshye pe turarega nagize gutya ngiye gutega moto kabaka nyine urabizi hararuguru abamotari benshi nibo bakunda guhagarara barandwanira umwe abanciriye inote y'ibihumbi 10 kujya mu mujyi gusa hangije undi mwana baravuze ngo nyine ako gakobwa gahita kavuga ngo ngurate nibaguhende ni 700 ndavuga wow uretse gato uwo mukobwa yararaho cyangwa ni umumotari umukobwa ntakamotari nyine kakana keza kanyine ariko man ako bro ntugakabye umumotari kandi shaka mbwira nubwo uri umukobwa wa mwanze nyine byarangiye ariko umumotari kandi
ya si umuntu nk'abandi se kabya ariko sister ntabwo uzi iminsi narindi mu mana ni akana keza nyine pe imagine yuko nsigaye nanamwishyura kugira tubonane shandiza byarafashe indi ntera ya byarafashe indi ntera pe aho usigaye ukishyura kugira ngo muganire ndakubwiye nta n'icyo ntakora kugira ngo tubonane byakire gute se buriya rero umuntu uguhereza ibyishimo ntabwo nabyakira nabi byonyine kubona uri guseka nka musaza wanjye birakiriye neza. That's my sister. Okay, wait. Shareka nkubwire kade hariya urakoze imeshi wenda nawe ariko Dani na Sheri ukundana kade ufite sheri none ngo Sheri none itekereza umuhungu waje bwa kabiri imba atari ubwa gatatu arangije asanga adahari ngo none se ngo ubwo namubona gute ngo akira ngo usigera nimero uzi kuzimumpera ngongwi ahubwo nadereza story iyo ya nyuma yabyo umva nkubwiye ikintu kimwe ararwaye ugira amagambo pe atese ugira amagambo atese umukiriya rega ni umukiriya nk'abandi nsanzwe ntwa ahubwo se atambwira ngo byagenda bite shaka de tubwire neza abantu Mama kumenya abakiriya binjye n'abasohotse cyane abo nabinjiye nyine basohotse hanyuma so ngo ari kuzana akirimo ari kuzana ibintu by'inkundo bye bije gute umukiriya yaraje se ni gute utangira ukundane oya none Kadete ni motari cyo mugenzi wanjye basohotera gukunda wiyiziye ntaratekereza umuntu araje ansigiye nimero ngo nze kuzimuhereza nese yari kandi yarazifashe narazimuhaye samuhamagaye ndahira wallahi njyewe bampaye nimero nibagira guhamagara umuhungu araza hano aragaruka ngo utamamagaye ndamubwira se ndagomagara njye turaziranye ngo naravuze ngo ni wowe ugomba kumamagara kugira intwara umujama asigaye mutwarana umwana mwiza kabisa uretse gato umujene wijomba n'inzara ndi kukubona komeza umujene ni umwana mwiza n'umuntu utazi mu gihugu nagaze ibintu bihabera byose abashaka kwirwa azenguruka akongera agataha akagera mu rugo none ibaze ko noneho tureke n'ibyo ngibyo nawe n'inkuru utaruzi nanjye nawe nyikubwira nyuma ya biriya bintu byose ubona uriya muhungu yigiraga hano ibaze yuko asigaye ambwira ngo nusoza akazi uze tubonane nkambwira rero njye ntabwo njya mbonana n'abantu njye bafite akazi abakiriya ngo ndakwishyura amafaranga y'umunsi wose nabanje kugira ngo ni ugiye kuva mu kimotari mwana wawe ndakivamo kandi ariko kazi kanjye ntuteze akazi kawe aho wagiye kugira atuguranye imodoka ugiye kungurana imodoka none umujene ameze nk'umuntu ufite amafaranga nako arayafite araguhereza kujya mu ntoki 10 yonyine ageze ku rwego kumbwira ngo ukore mu gitondo nyuma ya saa sita njyewe nawe turaba turi kumwe ngo usohokane amafaranga yose uyabare umbwire igiciro najya mubwira ijana ugiye kujya kugura sasa buri munsi ugiye kutugabura wowe rero ikindi kandi mbagabura se muri abakiriya mugende umukiriya mwatwara ariko Kade wabyugabanya inda nini ibyo byagabura ngo mbirimo ariko ibyo umukiriya wanjye n'uwanjye mwege murazana ibibazo byanyu by'abashinzwe se oya ibyo bivanemo iyo ni inda nini twabaye inshuti mani by'ubushe nta nubwo binarimo none se nkanjye wagwaye nimero buriya nta kintu Turuzi yego mbona uhora n'ibyishimo bikura cewe muri ubuzima udafite umunezero ubaho gute ndakubaza ikintu kimwe muri ubuzima utegeza kuba ufite amahoro avuye mu mutima uzo kwa mumeze ukuntu guce kunye wisiresa mu mutwe wiyumvira ibintu bitava naho wije canke iki uravyumva umva uzogira umunezero ryari hariya nambwiye ngo umunezero uvahe eva muri wewe umutima ego umutima niho hahera ibintu byose urabitse umutima niho hahera inzika y'umutima inzigo iki byose bihera mu mutima
kora kwiyumvira birakwaza mu bwoko kwanza ukiyumvira bikamanuka mu mutima ukamata ujya mu nta mwinshi mugufi si umunezero nta kintu kimyokora mugabo ikintu maze kubona mina mizi uko nagusanya cyagiye sibona ko nyubuye ngira ngira ahubwo ikise ndaza hano sinkunda kubona sinzi yuko uratemberera wambwiye ahantu ukuraje cyangwa ahantu wabonye ukuri kwenka ahantu hameze neza ariko ndamenye kambwire gaga uri grand frère igakora uko nagusanze sikona kubona umubonye okay gusa ntakubeshye pare raporo ya mbere hari cyahindutse mu gatoya ya ariko nanone ntago ari nge wabyikorana hari ubiri inyuma oya tugende gahoro apare yige ya mbere nakubonye ufite stress iki kwinyuhereza ibiyoga ikindi kudakubwira wihinduke usenga Imana igufashe umutima utuze apare cyo habaye iminsi 3 4 nzangana kubona hano hantu maze musukira ni hehe sitambona sindakubona okay anyway mba natembereho gatoya kugira ngo aka kanya uribagiye depression office ejo bundi uribagiye ibintu wakora ngaha anye ejo bundi hari umuntu muziranye ngaha hanze canke muri quartier hari umuntu wabuziranye kuva kera ku buryo ufata iminsi 3 umunsi wa mbere ndaza umunsi wa kabiri wa gatatu sindakubona habaye je nanje mbaza kuraba ugenda ndabe umutima wawe ngene umeze ngene kuritwara muri kino gihe hari umuntu muziranye ngaha anye apare naje we canke iyo l'autre oya nanga inshuti kanje tuba turimo turiganira gake ya kandi manumva kampaye amahoro ukunda gashiti kawe kanone canke kakera ukunda kubaza mu buzima lakini none kubaza ngo kumenya none je ndakuzi ni gute tuvuye kuri iyo story kwanza wabwo mbwira kakazi wari murapatana waragatangiye cyangwa nta kubaza ariko nawe usa n'ibintu byake kiri kwita kubaza kwanza nyene wosiga ubuziranye n'abantu ubunye ufite depression ubunye umeze sinzi umugubu sanze wahindutse Ako se ubundi kuki watinza abantu cyane kuki ari gushaka Wari gituma natinze nakubwiye yuko ari umushuti wanjye tuba turi kumwe hari ibindi ni ibintu bisanzwe rero uri gukora kwaza ukundi nkuru yuko umuntu azera mu mizi akazigera ku musozo icyo umuntu akora ariko sha ushatse ndazimenya ikibazo gihari nuko kuna gusanze mbere sibundi gusanze umuntu ariga urabizi ko ntacyo naguhisha niwe twakuranye niwoza amabanga yanjye yose so rero nta bintu byatari kinahari cyatari ntabikubwira okay sawa sibyo ikindi kandi none I respect you as my real friend yeah since day one yes okay ahubwo ni tell me ibyo by'akazi nibyo bifite akamaro kurusha ibyo ngibyo turimo turaganira umuriro nk'ayo muri Amerika ngira kugira nk'ayo muri Amerika fate insinyima project arega biramutse bitanaciye mu dushaka kwiga umushinga kudufaranga wenda umuntu afite twaturera yuko twatubyaza utundi umuntu akaba yakora business hano mu Rwanda why not kanye n'iyo business ukora urashinga unona avyumva ufite amafaranga shiramo jewe igirebo kwera ikintu nshaka kurwanya ni kimwe cyonyine kuba ndi hariya nkumva ngo Clever ngo bimeze bite ngo wamba baringukanyeza ngo ibihumbi ngo 20-50 iki ndana uravyibagiye kigenda hanze wambwiye gute kuzomfasha ikintu cyose uravyibagiye yeah I know that niba murebye just kwivugisha ndakina kinyi Ako Jeff
ubu ugiye kujya kunganiriza iminota 2-5 ubita ugenda unyishyure njye narakubwiye ngo nakize nkiri mutoya ubu ngubu kutuvugana njyewe ngiye gukira nako narakiza amafaranga usigaye ma nta nubwo ndayakorera kuva nabaho icya kabiri wongeye kugura moto harya no moto ntago ari yawe sinabikubwiye se mani ko mba nayirobye babanije mverisa byanciyeho biteze ko mbona utishimye wabaye ntukisaze ufite amafaranga uri umwana mu bakire umeze neza uri diaspora ufite ibiceri ubu nk'ubu uri kurakazwa n'iki ese undi urakara gute uri kumbona njyewe wowe urarakara uri kumbona ndagusetsa nkubwira buri kimwe cyose ndakuganiriza ngutesha umutwe ukarakara cyane njye utishimiye oya ntago ari ibyo ufite ikihe kibazo wamfasha usuka mu mwanya w'umutuboya hakose kandi turi kuganira ndaguha umwanya kandi nk'ufite ntago rero nashe kureba singiye ipoto nayiparitse mu muhanda buriya nubwo mbona sometime nseka ari uko turi kumwe kandi ufite ababyeyi ntabwo ibyo biba bihagije gusa nk'uko nabikubwiye muri Amerika niho naje nturutse ndabizi nje rero buriya naje hari umukobwa dufitanye gahunda y'uko tuzasezerana mu murenge mu kuza rero nje telefone ye muhamagaye ivaho ariko yaviriyeho ubwo already nageze ku murenge twari twabyumvikanye byose umunsi w'umurenge se yes umunsi w'umurenge ari buze mu murenge uramubura ndamubura iyo uhamagara iwabo sinese wakunze ari umukobwa utazi n'aho atanahava kubera ibyari umurenge numvaga nta byahatari rero yanyimye kuba namenya inshuti ze n'umuryango we rero urukundo kubera ari impumyi nta nubwo uzi n'ahantu atuye ntaho nzi pe umukobwa se uramuzi twavuganaga video call ye baba we baragusikamye wowe disi kugwiki ahubwo uzundi kankubaze je ubu ngubu ntabwo uzi abakobwa b'i Kigali ukuntu ari abantu abakobwa b'i Kigali warabizeye buriya wamuhaga amafaranga yigo yari hariyo kanyagwa menshi nayo gukoresha umurenge ubwo nabyo waramubwiye azategure buri kimwe cyose siko nta makuru nari mfite ye baba we disi barakuriye ubu ndetse ubu ntabwo uzi ko abakobwa basigaye babeshya abahungu yishakiraga ibiceri ariko nabo ni ikigo cyo mukobwa njyewe ari njyewe nayakurya nkongera nkayakurya nkanaza tukajya no mu murenge tukajya tubana nyakurya niba ari no kujya no kubana n'abandi bahungu nkagenda nka utabizi nkaguca inyuma nkongera nkagaruka ariko amafaranga nkayarya yiteshejwe amafaranga yawe ni ikigoryi ni ikigoryi navugaga ntiganiriraga ntabwo ari komeza nyine ibyo navugaga birakara unyumva nabi yari blague hako mu byukuri ntabwo ugomba gusazwa n'umukobwa nese umukobwa ari utuye mu Rwanda wenyine uba umukobwa arakwicaje urajunjamye umutima uri mu gitereko ntabwo umutima uri hamwe uri aho ngaho ngo umukobwa umuntu w'umugabo nkawe wasashatse abandi se ese ubundi iwanyu muri Amerika nta bakobwa bahaba muza gutereta mu Rwanda kubera iki oya tureka kubyihorera muri Amerika nta bakobwa b'Abanyarwanda bahaba ese ntabwo mwabana n'abazungu ni ngombwa ngo uzi Kigali umuntu utarabona umuha amafaranga ute ntabwo umukobwa akwiye kugusaza waragusaza umukobwa urakoze uha amafaranga umukobwa utarabona ngo video call n'ifoto se wayishyiraho video call se ireba ahantu hose n'amaguru n'amana ikayafata usanze se umukobwa nta nini afite nta mano nta Chef, iyo joke ntabwo ikoze ariko reka nkubwire ikintu kimwe reka bakurya n'amafaranga ninde muntu utakurya amafaranga uri kirya reba ibitama reka nkubwire usa n'abana bo bakire n'ubundi umuntu akikubona abona umwana bo bakire ufite amatuza ufite ikiboko ufite ibishaki byiza wogosha neza umuntu yawe kukurya amafaranga gute reka nkubwire ugaragara nka marayika igenda ugaragara nk'umuntu ufite nk'imyaka 2 babeshye uko bashaka utazi igipfa n'igikira wunduza ubugari n'isosi umisubira ka service angani sawa wamfashije mu buryo uzajya ushobora mu gihe ngo uhamagaye
ukanyitaba ko mba nshaka umuntu tuganira. nanga kukwitaba se. Ikindi cya kabiri uranyishyura buri kimwe cyose, amafaranga umpa sinyana nayakorera n'umunsi wose, nimugoroba noneho nsoza akazi ku manywa nk'uko twabivuganye, mba nabukoreye amafaranga yose wayampaye, ubu nareka kuza ngo tuvugane n'ubundi kubera iki? Urakoze cyane. Noneho ariko uno munsi uranyishyura urukuri pe, turaganiriye bihagije, pana bya bindi byo kuzuguruka. Njye narambiwe, ntago narambirwa ku mafaranga, ntago bibaho. Jewe iwanyu se bameze bate? Turaho nta kibazo. Mama raho. Ya. Ngewe nawe, there's a code, a sequence of hearts bituma mbona ko ari wewe naremewe. Your smile's the key, my heart's the scream. You say what is love? Dumva naitangu hobe.